nakane biteganya ko uburenganzira ku mutungo bwite bugomba kubahirizwa kandi ko nta muntu ugomba kwamburwa umutungo we keretse bikozwe mu nyungu rusange z'abaturage kandi bigakorwa mu buryo bwubahirije amategeko. Ubushakashatsi rero bwakozwe hagati ya Werurwe na Kamena muri uyu mwaka wa 2022 bukorerwa mu turere 15 aritwo Nyamasheke, Karongi, Rubavu, Musanze, Burera, Gicumbi, Nyagatare, Rwamagana, Bugesera, Kicukiro, Gasabo, Muhanga, Nyanza, Nyamagabe na Huye. Muri ubushakashatsi habajijwe abantu bo mu bwo zimuwe ku bw'inyungu rusange zihwanye n'137,000 n'abantu 57 batanga serivisi zijyanye no kwimura abantu ku bw'inyungu rusange barimo abagenagaciro n'abashinzwe serivisi zo kwimura abantu ku bw'ibikorwa by'inyungu rusange mu bigo bya Leta bitandukanye ndetse n'abaharanira uburenganzira. Komisiyo yagenzuye iyubahirizwa ry'uburenganzira bwo kubona amakuru ku mishinga yo kwimura abantu ku bw'inyungu rusange ko nabwo ni uburenganzira. Ayo makuru rero arebana n'uko abarebana n'uko igikorwa kizakorwa uruhare n'inshingano by'abafatanyabikorwa batandukanye uwo mushinga ureba. Komisiyo rero ubushakashatsi rero bwasanze abantu babanye na 85% by'abanyiri imitungo bagaragaza ko bamenyeshejwe ibijyanye n'imishinga yo kubimura ariko abagera kuri 14.2% bo bakaba batarabimenyeshejwe. Komisiyo yasanze abantu abaturage bimuwe bavuga ko bahawe indishyi nke ugereranyije n'agaciro k'imitungo yabo bahwanye na 47.3%. Naho ku bijyanye n'indishyi yo guhungabana ingana na 5% gatangwa nyine kubera ko umuntu aba avuye ahungabanijwe mu buryo yari asanzwe abayemo, dusanga abaturage bimuwe abangana na 56% bavuga ko ako 5% katahagije. Nanone kandi abantu 50% by'abashinzwe gutanga serivisi zo kwimura abantu ku bw'inyungu rusange bagaragaje ko zimwe mu mbogamizi bahura nazo mu mikorere yabo zirimo ubwigenge budahagije mu gihe bagena indishyi, kuba hari uburyo butandukanye bwo kugereranya ibiciro nabyo babigaragaje nk'ikibazo ndetse n'ibiciro bigenderwaho bishaje no kuba hari icyuho mu mategeko agenga kwimura abantu ku bw'inyungu rusange. Ku bijyanye rero no kwishyura mu gihe kitarenze iminsi 120 iteganywa n'itegeko, ubushakashatsi bwatugaragarije yuko 54.2% aribo babonye indishyi mu minsi 120 igenwa n'itegeko, 16.4% barahawe indishyi mu gihe kirenze iminsi 120, naho 29.4% barabariwe ariko bakaba batarahabwa indishyi. Ku
kubirebana n'abaturage babariwe ariko batarahabwa indishyi komisiyo yasanze abangana na 27.7% barasabwe kuva mu mitungo yabo. Komisiyo rero isanga kutubahiriza uburenganzira bwo guhabwa indishyi ikwiye mu gihe gikwiye bigira ingaruka ku mibereho myiza y'abaturage, kuko baba barakuwe mu mitungo yabo cyangwa bayirimo ariko batemerewe kugira ibikorwa by'igihe kirekire bakora, bigatuma harababura ubushobozi bwo kwishyura ibyangombwa nkenerwa birimo nk'uburezi, ubuvuzi, ifunguro n'ibindi. Komisiyo yasanze bamwe mu baturage babariwe ariko bakaba batari bishyurwa bafite imbogamizi zo gusana amazu yabo kuko batemerewe kuyasana. Ibi rero bigatuma hari ababa mu mazu atujuje iby'ibanze ku miturire iboneye, harimo amazu afite umwuka n'urumuri bidahagije byabafasha cyangwa kurinda ibijyanye n'ubukonje cyangwa se n'imvura n'ibindi byangiza ubuzima. Komisiyo yasanze kandi hari ikibazo cy'ingo zitimuwe zibangamirwa n'amazi y'imvura aturuka ku bikorwa by'imishinga itandukanye y'ibikorwa remezo, n'ikibazo cy'imiryango itarimuwe ariko igasigara ahantu hadatekanye. Komisiyo rero isanga abimura abaturage ku bw'inyungu rusange bagomba rwose kubahiriza amategeko abigenga no kwishyura ibirarane by'indishyi ikwiye babereyemo abaturage bimuwe ariko ntibahabwe indishyi. Komisiyo irasaba abashinzwe kugena ibiciro ngenderwaho mu gukora igenagaciro bikwiye kuvugururwa buri mwaka hashingiye ku biciro biri ku isoko nk'uko n'ubundi itegeko ryabiteganije. Itegeko ryabiteganije ariko ntabwo bikorwa. Iyo rero navuga ko ari imwe mu myanzuro ubushakashatsi bwadufashije kugeraho, ariko bajya kubahwa muri hano batumirwa mwitabiriye iki kiganiro kigamije kubamurikira ubushakashatsi. Ngira ngo nk'uko mwabibonye iyi ni incamake, ariko dufite ubushakashatsi nyirizina bukubiye muri izi nyandiko uko muri buzibone hariya ebyiri, imwe ijyanye nyine n'imirimo mibi ikoreshwa abana n'ubundi bujyanye ku burenganzira bwo guhabwa ingurane ikwiye mu gihe abantu bimuwe ku nyungu rusange. Murabibonamo byose na detaye zikwiye zijyanye n'ubushakashatsi bikubiye muri izi nyandiko. Ariko nagira ngo nabamenyeshe ko turi kumwe n'abadufashije kuko arababe baberetse impuguke inzobere mu bijyanye n'ubushakashatsi badufashije gukora ubushakashatsi bwombi bari hano, tukaba rero twagira ngo tubahe umwanya abanyamakuru twatumiye hano. Icyo tugamije ni ukugira ngo dufashe gutangaza ibyavuye muri ubu bushakashatsi, murabyisomera ndetse murasanga n'itangazo ribagenewe kuri
website ya komisiyo y'uburenganzira bw'igihugu y'uburenganzira bwa muntu ku buryo amakuru y'imvaho yose muyabona muri izo nyandiko mukadufasha gusakaza ibyavuye muri ubushakashatsi ndetse n'imyanzuro cyane cyane ikwiye kwitabwaho kugira ngo twese nk'uko dufatanya twunganirana mu gutuma umunyarwanda twese tureberera twese dukorera arusheho kugira uburenganzira bwe bwubahirijwe kandi mu buryo busesuye nubwo hari byinshi bikorwa ariko ikigamijwe ni ukugira ngo n'ibitarakorwa nabyo bikorwe kandi bikorerwa nyine wa munyarwanda. Haba rero nagira ngo mbashimire cyane kuba mwitabiriye uyu mwanya kandi no kuba mwateze amatwi. Nongera gushimira abafatanyabikorwa bacu baduteye inkunga kugira ngo igikorwa kigerweho kandi nshimira impuguke, abakozi ba komisiyo, abakomiseri, mwese buri wese ku ruhare yagize kugira ngo ibikorwa bishobore kugera ku ndunduro. Mbashimiye cyane, murakoze cyane. Mbashimiye cyane byimazeyo kuba mwitabiriye ubu butumire bwa komisiyo y'igihugu y'uburenganzira bwa muntu bujyanye no kumurika ibyavuye mu bushakashatsi komisiyo yakoze. Ni ubushakashatsi bubiri, umwe bujyanye ku mirimo ikoreshwa abana kuyubahirizwa n'irindi rijyanye n'iyubahirizwa ry'uburenganzira bwa muntu ku bikorwa byo kwimura abantu kubera inyungu rusange. Ndashimira kandi umuryango wa Swiss Agency for Development and Cooperation waduteye inkunga kugira ngo dushobore gukora ubushakashatsi. Ibi bikaba bigaragaza ubushake uyu muryango ufite wo guteza imbere no kurengera uburenganzira bwa muntu muri rusange ndetse no mu Rwanda by'umwihariko. Ndashimira kandi abantu bose bagize uruhare muri ubu bushakashatsi barimo Abanyarwanda batanze amakuru, inzego za Leta hamwe ndetse n'abayobozi bo mu nzego z'ibanze borohereje intumwa za komisiyo n'impuguke zadufashije muri ubu bushakashatsi gukora umurimo zari zishinzwe. Komisiyo y'Igihugu y'Uburenganzira bwa muntu ishingiye ku itegeko nimero 19 agakoni 2013 ryo kuwa 25 z'ukwa gatatu muri 2013 rigena inshingano, imiterere n'imikorere byayo nk'uko ryahinduwe n'itegeko nimero 61 agakoni 2018 ryo kuwa 24 z'ukwa 8 2018 mu ngingo yaryo ya gatandatu iha inshingano yihariye komisiyo yo gukurikirana by'umwihariko uburenganzira bw'umwana. N'ingingo ya 7 y'iryo tegeko mu gace kayo ka 8 iha komisiyo ububasha bwo gukora ubushakashatsi ku bibazo byihariye no gutangaza ibivuyemo hagamijwe guteza imbere uburenganzira bwa muntu. Komisiyo rero imaze kubona ko hakigaragara abana bakoreshwa imirimo itemewe hashingiwe ku birego yakurikiranye ndetse no kuri raporo z'ubushakashatsi zagiye zikorwa n'izindi nzego kandi iyo mirimo ikaba ishobora kugira ingaruka ku burenganzira bw'abana
komisiyo imaze kubona ko mu Rwanda hakigaragara ibibazo by'abaturage bavuga ko uburenganzira bwabo butubahirijwe mu bikorwa byo kubimura ku bw'inyungu rusange hashingiwe ku birego komisiyo yagiye yakira mu myaka itandukanye byiganjemo iby'abaturage nyine bavuga ko batahawe ingurane ndetse hashingiwe no kugenda bigaragazwa n'izindi nzego kuri iki kibazo komisiyo yakoze ubushakashatsi ku mirimo ikoreshwa abana hagamijwe kumenya impamvu zituma abana bakoreshwa iyo mirimo no kumenya ingaruka iyo mirimo igira ku burenganzira bw'abana kugira ngo hatangwe inama zituma uburenganzira bw'umwana burushaho kubahirizwa. Komisiyo yakoze kandi ubushakashatsi igamije kumenya uko uburenganzira bwa muntu bwubahirizwa mu gihe cyo kwimura abantu ku mpamvu z'inyungu rusange kugira ngo itange inama zafasha gukemura imbogamizi zihari mu rwego rwo kurushaho kubahiriza uburenganzira bwa muntu. Ubushakashatsi bwombi bwakozwe hagati ya Gashyantare na Nyakanga muri uyu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri. Banyakubahwa bakomiseri, bakozi batumirwa muri iki gikorwa, munyemerere noneho mbagezeho incamake y'ibyavuye mu bushakashatsi ku mirimo ibujijwe ikoreshwa abana n'ingaruka zayo ku burenganzira bwabo. Komisiyo ishingiye ku itegeko nimero 66/2018 ryo kuwa 3/8/2018 rigenga umurimo mu Rwanda mu ngingo yaryo ya 6 iteganya imirimo ibujijwe ku mwana irimo imirimo ihungabanya imiterere y'umubiri y'umwana irimo imirimo ikorerwa munsi y'ubutaka munsi y'amazi kandi harehare cyangwa hafunganye imirimo ikoreshwa imashini n'ibikoresho bishobora kugira ingaruka mbi cyangwa isaba guterura no kwikorera umutwaro uremereye imirimo ikorerwa ahantu hari ubushyuhe ubukonje urusaku ibitigita n'ibindi byangiza ubuzima bw'umwana imirimo ikorwa amasaha menshi mu ijoro cyangwa ikorerwa ahantu hafunganye. Komisiyo ishingiye no ku masezerano mpuzamahanga yerekeye uburenganzira bw'umwana yo muri 1989 cyane cyane mu ngingo yayo ya 32 iteganya ko umwana afite uburenganzira bwo kurindwa gukoreshwa umurimo uwo ari wo wose ushobora guteza akaga cyangwa kubangamira uburezi bwe, kubangamira ubuzima bwe cyangwa umubiri, ubwenge, umwuka cyangwa imyitwarire cyangwa iterambere n'imibereho myiza y'umwana. Ubushakashatsi rero bwakozwe hagati ya Gashyantare na Gicurasi mwaka w'2020 bukorerwa mu turere 11 aritwo Kicukiro, Nyarugenge, Gasabo, Nyagatare, Kirehe, Gicumbi, Musanze, Rubavu, Karongi, Nyamagabe na Huye. Mu bushakashatsi habajijwe abana bagera kuri 421 basanzwe
abana babajijwe bari basanzwe aho bakoreraga imirimo. Habajijwe kandi abantu bakuru 163 bakora mu nzego zitandukanye zikurikirana uburenganzira bw'abana. Komisiyo yasanze mu bana 421 bari mu mirimo ibujijwe, 163 bangana na 38.7% barikorezwaga imitwaro iremereye. Muri bo abana 151 ni ukuvuga 92.6% ni abahungu. Abo bana bafite twasanze bafite imyaka iri hagati ya 13 na 15. Abana 98 bangana n'ibice 23 n'ibice 3% bakoreshwaga imirimo yo mu rugo ihemberwa. Muri bo 70 bangana na 71.4% n'abakobwa. 56 by'abakoreshwa imirimo ihemberwa, ni ukuvuga 57.2% bari bafite hagati y'imyaka 16 na 17. Umubare munini w'abana bakoreshwa imirimo bagaragaye mu bice by'imijyi, mu masoko n'ahantu hapakirirwa imodoka zitwara abantu n'ibintu. Impamvu rero zatugaragariye zijyanye n'ibi twabonye, twasanze ubukene mu miryango abana bakomokamo ari imwe mu mpamvu zagaragajwe zituma abana bakoreshwa imirimo mibi mu gihugu cyacu. Komisiyo yasanze abana bahanye na 82.9% by'abana nyine bakoreshwaga imirimo bari mu cyiciro cya mbere n'icyiciro cya kabiri cy'ubudehe. Indi mpamvu ni ubupfubyi, ni impamvu yagaragajwe ituma abana bakoreshwa imirimo ibujijwe, kuko mu bana basanzwe muri iyo mirimo abagera kuri 23% bari imfubyi ku babyeyi bombi. Harimo kandi abana bafite umubyeyi umwe bagaragaje ko nta bushobozi ababyeyi babo bafite. Kuba hari ababyeyi babitaho bigatuma bashaka akazi kugira ngo babone ibibatunga. Indi mpamvu nishingiye ku makimbirane yo mu miryango, nayo byagaragaye ko atuma abana bajya mu mirimo ikoreshwa abana imirimo mibi, kuko mu gihe hari amakimbirane mu miryango abana bata imiryango yabo bakajya gushaka ubuzima mu buryo bwo kwibeshaho no guhunga ayo makimbirane. Indi mpamvu ni imyumvire mibi y'ababyeyi ndetse n'uburangare ku ruhare rwabo mu burere bw'abana babo, aho usanga hari ababyeyi bafite imyumvire ishingiye ku kuba nabo batarize ariko bagakura bakaba abagabo n'abagore, bakumva ko abana bagomba gutozwa gukora imirimo bakiri bato. Muri ubu bushakashatsi byagaragaye ko abana bafite ababyeyi batize bafite ibyago byinshi byo gukoreshwa imirimo ugereranyije n'abana bafite ababyeyi bize. Hari aho byagaragaye ko ababyeyi bamwe bohereza abana babo gusabiriza kandi amafaranga bazanye bakayashyikiriza ababyeyi babo.
nyuma y'izi mpamvu zose rero komisiyo yasanze gukoresha abana imirimo ibujijwe bibagiraho ingaruka nyinshi zirimo guta ishuri kuko hari abasanzwe mu mirimo mu masaha yo kwiga. Komisiyo yasanze abana bahwanye na 47% by'abana bakoreshwa imirimo ibujijwe batiga. Abana bakoreshwa imirimo ikomeye iruta imbaraga zabo nko guterura imizigo iremereye bibagiraho ingaruka ku buzima no ku mikurire yabo. Komisiyo yasanze abana bahwanye na 34% bakoreshwaga imirimo ibujijwe wabareba ugasanga igikuriro cyabo kitajyanye n'imyaka bafite. Abana basanzwe mu mirimo bagaragazaga ibimenyetso by'ihungabana ndetse n'umunaniro ukabije. Komisiyo ishingiye ku bushakashatsi yakoze igasanga hakiri abana bakoreshwa imirimo ibujijwe kandi iyo mirimo ikabigira ingaruka ku burenganzira bwabo harimo nyine guta ishuri, uburenganzira ku buzima, uburenganzira bwo kurerwa n'ababyeyi. Ibi rero nibyo tubona nk'ingaruka zikomeye zijyanye n'iki kibazo. Akaba ariyo mpamvu komisiyo isanga inzego zishinzwe gukurikirana uburere n'uburezi bw'abana, inzego zishinzwe gukurikirana ko igihugu kigira imiryango itekanye kandi ishoboye, inzego zishinzwe gukangurira ababyeyi ndetse n'abanyarwanda muri rusange kugira imyumvire ikwiye ifasha kurengera uburenganzira bw'umwana, inzego zishinzwe gutuma amategeko igihugu cyashyizeho yo kurengera uburenganzira bw'umwana zikaba zifite inshingano zo guhana abadakurikiza ayo mategeko. Komisiyo yasanze izo nzego zose zikwiye gukomeza gushyira imbaraga mu bikorwa bijyanye n'inshingano zabo kugira ngo uburenganzira bw'umwana burusheho kurengerwa kandi bwitabweho. Ibyo nibyo twavuga twifuza yuko inzego zakurikirana ku bijyanye n'ibibazo byatugaragariye muri ubu bushakashatsi. Ku bijyanye rero n'incamake y'ibyavuye mu bushakashatsi ku iyubahiriza ry'uburenganzira bwa muntu mu bikorwa byo kwimura abantu ku mpamvu z'inyungu rusange, nabyo twabishingiye, ubushakashatsi bwashingiye ku Itegeko Nshinga rya Repubulika y'u Rwanda ryo muri 2003 ryavuguruwe muri 2015 mu ngingo yaryo ya 34 ivuga ko buri muntu afite uburenganzira ku mutungo bwite waba uwe ku giti cye cyangwa uwo asangiye n'abandi, ko umutungo bwite w'umuntu ku giti cye cyangwa asangiye n'abandi utakuterwa ndetse ku burenganzira ku mutungo
kudahungabanywa keretse ku mpamvu z'inyungu rusange kandi hakurikijwe ibiteganywa n'amategeko. Komisiyo ishingiye ku masezerano mpuzamahanga yerekeye uburenganzira mu by'ubukungu. Nakoze cyane. Nitwa Daniel Mukeshimana, ndi umunyamakuru mu bafatabutumwa mu mafutivi. Ndagira ngo wenda mbere y'uko nkomeza n'ikibazo cyanjye, ngira ngo buno bushakashatsi nabonye bwanditse mu ndimi z'amahanga, ni byiza ko hatekerezwa no ku Kinyarwanda kuko bugenewe Abanyarwanda, navuga bo hasi cyane giseseka, kandi ni byiza ko wabisoma bakumva ibyo mwabafashije. Bityo ikibazo cyanjye ndibaza ubushakashatsi, ngira ngo iyi komisiyo, reka mvuge muri icyo Kinyarwanda ko iri under the state cyangwa se iri ni ya leta, nkibaza nti ubushakashatsi bufite imbaraga ki? Imbaraga ki bufite ku buryo ibi byose byagaragaye na muri rekomandasiyo dushobora kwizera tukavuga tuti ko ubushakashatsi hari icyo buje guhindura? Mvuze ibi ngibi kuko nk'uko namwe mwabigaragaje muri ubu bushakashatsi, hari ibibazo wumva rwose bimaze imyaka, mbese umuntu yavuga ngo ni agahoma muntu, bimaze imyaka kandi ikibazo kiriya kiragaragara, ni urucy'abana ari kukibaza kesi k'imanga, harabura iki kugira ngo abo baturage niba ari ingurane akakubwira ati maze imyaka ine mfite narabariwe ndayifite ngiyi. None igitangaje akakubwira ati abatubwiye ko amafaranga yasohotse mu kuri bije, ariko ukumva bije yarangiye amafaranga batayahabwa, ukibaza ubushakashatsi bwanyu ugiye gukora iki, cyane ko ibyo nk'uko bigarutseho ntangira kuvuga ariko n'ubundi bisa nk'aho ari ku ruhande rwa leta, ni imbaraga ki bufite? Ikindi ngira ngo nabaza ubushakashatsi ni byiza rwose ko mwabukoze, mwagiye mugaragazamo n'imibare, mukavuga muti abangaba ni abaratishyuwe. Ese numvishe muvuga uturere 15, numva hari ahandi hagaragara izo kesi ariko utwo turere tutarimo, bivuze ngo abo baturage ushobora no gusanga ya porosantaje mwatweretse batarimo. Utwo turere two kuki wenda tutagezwemo ngo abo bantu nabo bajye muri iyo porosantaje, kugira ngo ikize n'ikijya gukora abo bantu nabo barebwe? Murakoze cyane. Rero mu gihirahiro amashuri arahagaze, abana barirwa basabiriza bo mu miryango yitwa bakoze kubera ubukene, abandi se banakoreshwa n'ababyeyi babo, abandi ingeso zaradutse, abana b'abakobwa baratwara inda zidateganyijwe. Muri ubushakashatsi no muri za rekomandasiyo mwatanze, nagira ngo ku buryo bufatika mutubwire rekomandasiyo ifatika ku buryo, kuko tutazigiye bizarangirira, tutazi n'igihe abana bazasubira mu ishuri, rekomandasiyo yatuma haba akaderoma, haba uburyo bwo kwegeranya gufasha abo bana nabo ubwabo guhangana n'iki cyorezo, banahangana n'imibereho yabo n'imikorere yabo ku buryo buboneye. Ikindi wenda ku bijyanye na expropriation mu bushakashatsi no muri za rekomandasiyo mvuze, mwarimu mvuze kujya bakora adaptasiyo ku buri mwaka mu kubarira abaturage, ariko njye ikibazo mfite wenda atsota kabarira kivuze ko bajyana n'imanza mu nkiko, ariko mbere yo kujya mu nkiko ese ubundi umuturage agira uruhe ruhare mu kubarura ibyo agenerwa ku mutungo? Kuko aba expert barahari rwose barabikora ba evaluateur, ariko umuturage wifite isambu ye gakondo wateye umwapuka wateye iki, ese ni uruhe ruhare agira nawe mu gutanga igitekerezo ku byo agenerwa? Murakoze.